Чешу, угузуго мирока Дубай. Наза ни чангу чиренц. Аму не креси чангу. Ака куэту кубгенже. Мбесу рамбон. Ноне инго оферой. Аму франги хагас. Скари, али дьяна. Урави вугасуравиз. Има не джере ква шехио. Йонги юргос. Румбо. Ако шехио, нямбо мукон. Ахубго, варузе ни чендесе. Харинзу нже кубгура харанья рутара. Эй, ugomba kugenda nkayikwereka wamara kubona ko ari nziza ugahita nyishyu tukahita tubana direct baby love you baby love you too baby shashi urareka ko ikintu cyambere nitari cyangwa uzi kuteye nakuzane urazibona gute umva narazikunze cyane mana yanjye kunze zizantwaya amadorari 50 ese ubundi bibi nk'ubu ngo wambaye amafaranga angana gute ko n'ibintu byose wambaye bihenze ubwo zishere iyi ngofero banzuye marike yayo yego $2,000 by'idorari yigiye ku ruganda barayimpora tumanuke mu ijosi ni ibirombe gusa si muri Kongo cyakorewe Stetio. $3,000. Umupira. Ujye ureba ya mikino bita golf. Iyi niyo bambara gukina golf. $4,000. Ugere hasi none sa. $4,500. Genda jyana nkubwire. Nshizara nkagurisha nko muri cyamunara. Nahite nubaka inzu nshaka Kigali inkweto noneho nigere ku ruganda mana yanjye $5,000 by'idorari urayibona gute nziza muri by'idorari no reba aka kagrife ku kaboko zikamagaza angahe urumva njye ngomba kukujyana iyo mu Barabu ubwo rero tuzajya kuba sibyo oya wigira impungenge sibyo uri uwanjye kandi ntabwo azagutuza kwino sibyo ntabwo azagutuza wigira ikibazo sibyo wowe wigira impungenge salam ese sha nita kuri gahunda urimo ni gute ifata ukavara n'agapfukamunwa k'umuntu uhereye ugapfukamunwa wambara ushika mu biki byose wake twavuganye ko uri bufate inkweto zonyine ndabona na sheni yanjye sha aya nta bintu byo gutegereza sha nta bintu byo gutegereza uzi gahunda zanjye banyici agapfukamunwa yagiye n'agashaki basikiramo imiyaga sha mpereza mwana wa muhungu ujye umbabari gahunda tuba twajyanye bazishe mpereza umupira sha mpereza umupira niwe ufite wo kugenda nambaye girafurenda barungire vuba sha gira vuba waje ngo wicumbi none dore ibintu utangiye kujya wihashaka na telefoni sha akujuko abahungu rwose shavanamo ipantaro wa muhungu we dore niyo ngenda nambaye ibyo sitangiye ni nyikurire amasi mereza gira vuba kuramo ngo ngakora n'inkweto noneho ntacyo kuramo inkweto akura bana ibintu kuramo inkweto sha ibintu mwihaye byo kujya mugenda mwambara ibintu mwibone baramo inkweto gira vuba cyambabari ndabona nazi gahunda ufite amuhungu uzi ko ntaturi Kigali sha mwanya shavana muzamura ukuguru gira vuba ibirombe sha mwaya amasogoro atarenze 20 hahiye koko nsanga mu rugo kwana niyo kwana Shei wakozi n'ibindi uriya ni ikihe bikaraha butaka cyaturikije za Afuganistani kiramanuka Iraka kirabaturetse bose ubwo nasakuza ko mba ndi mu kazi umva naba niragurisha bigira impungenge amafaranga ndayafite ndagura ibindi ahubwo utazagira umuntu ubimenye ibyabaye hano sibyo urabizi ko abazi ko ndi umukire kandi kuko undi ni umukire si byo amataje ndayafite amamodoka ndayafite ariko tuzagira iyo bimenye si byo si byo si ko ngukunda
nzahita nkujyana n'umubara biyo piyo akura amazu amapisine amamodoka zimwe zarambuge ni gusa ibyo ziri mu ngeri baraniye ibyihe bibana guhitana urareba ngo urankubite wagashinzi we we pumba we nanakwesa maze kunaya amafaranga none uragiye boretse niyo ngarandaburije nawe ninde kumwe n'umwana rero ni nk'ayo yose.